nkura nsanga mu rugo boroye inzoka basengaga. Iyo nzoka rero nk'umwana w'umuhungu nakuze nzi ko ari njye ushinzwe kuyikarabya anayisiga amavuta nkayikorera buri kimwe cyose. Ndabikora maze kubikora igihe kigeze numva ntabwo bindimo ndabireka numva nshaka kubireka. Yari inzoka cyangwa cyari igishushanyo? Yari inzoka nyanzoka ntabwo cyari igishushanyo kuko yari inzoka igenda twa yabaga ahantu mu kabindi nkagenda nkagaterura nkakamanura mu giti kabagamo narangiza ngakuramo ya nzoka nkayoza neza n'isabune namara kuyoza nkayisiga amavuta hanyuma noneho buriya hari ikintu abantu benshi batazi ntabwo nzi nimba ibi bintu biri automatic kuko inzoka twari dufite y'ubwayo yari ifite umusatsi ntekereza ko ari uko yari yarorowe hari aricyo cyatumye igira umusatsi narayisokozaga namara kuyisokoza nkayiha inzoga kimwe mu bintu byari bisekeje kandi byari bitangaje ni uko ya nzoga namaraga guha inzoka n'ubundi ntabwo byagarukiraga aho ngaho ahubwo nasabwaga no kuba nayifata nkayisuka mu ntoki nkayikaraba abandi bakabona kujya bayinywa hanyuma mu masaha y'isaa tanu nibwo nicaye ku ntebe gutya mu gihe nicaye ngiye kubona mbona ba papa barahingutse n'igare baje barankundaga ku buryo bukomeye ntago bajyaga bataha nta kintu banzaniye bari banzaniye inanasi papa yinjira mu nzu arayihata amaze kuyihata arambwira ngo ngwino urye inanasi mpagurutsa biranga ndagerageza biranga ndangije ndakamba kamba musanga muri saro agira ngo nibyo ndikwigirisha arambwira ngo haguruka hagurutse biranga kimwe nemera cyo cyari kimeze nk'umutsindo nakita umutsindo ntabwo nararaga inzoga kandi ni papa wayinguriraga buri mugoroba yamenyeraga icupa kandi ntarenze hirya ya kabiri arambwira ngo fata ku giti cy'isombe cyari giteye munsi y'urugo ndangije nkifataho afata ka kaguru agashyira ku ivu araturitsa nk'uko umuntu avuna igiti cyo gushyira mu ziko yankubise urushyi mpita nkubuka ngo hasi munsi y'umukingo wari uri aho munsi y'urugo andaramo mu gitondo bigira mu kazi igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru cyarwamo n'abatowe na Yesu ndagusuje mu izina rya Yesu Kristo wowe wahisemo gukurikira Beura amahoro y'Imana abane nawe uyu muyoboro Imana iduhaye kugira ngo dukomeze kuba amaso mugeni wa Yesu uriteguye ndashaka kwibutsa ko Yesu ari hafi kuza ntabwo ibihe byo kuza kwa Yesu bibarirwa mu masaha ntibibarirwa mu minsi ntibibarirwa kuri kalendari isanzwe tugenderaho ariko byo ubyibuke ibyo ukora byose wezwe nk'uzapfejo ariko kandi unakore nk'uzaramba dushimye Imana kuko iduhaye undi munsi n'amagambo akomeye ni isezerano Imana agiranye na Nowa ubwo asohokaga mu nkuge bigaragaza ibyiringiro bishya by'ejo hazaza iyo ubonye bukiye bukira umenye neza ko ari uko Imana irinze isezerano yavuze ivugana na Nowa aricyo gituma abwira bugacya nuko Imana abivuze nitusabye Yesu pamphlet ngize umugisha wo kugaruka ariko sindi nyenyine turi kumwe n'umuvandimwe ndamusaba adusuhuze mu izina rya Yesu ni karibu ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana abane namwe abadukurikiye yego namwe muhorane nagira ngo wibwire abadukurikiye amazina amazina yanjye nitwa Somana Jean Claude ndi umusore urimo witegura kuba umugabo muri iyi minsi prestation merci wivuze ngo ubu turafika kwakira mu muryango w'abagabo ya muri hafi kunyakira mu muryango w'abagabo muri na minsi yego kuro ni ugukubagana cyane cyangwa na kaboko kawe gafite ikibazo ya kaboko kanjye gafite ikibazo mbana n'ubumuga bwatwaye igihande cyose cy'ibumoso ubwo igihande cyose ubwo n'ubuvuze igihande n'akaguru kawe karimo ya n'akaguru karimo ariko se koro nkurikije ko ngende ibirenge byawe hari muco nsige mbona muri media bo kumurika bagafirima ibintu byose mukandara inkweto mm ngewe nanze gufirima ibirenge ariko kirenge ahubwo
cy'iburyo ndabona cyo gifite ikibazo ko kireba hirye ya ikirenge cyanjye nacyo gifite ikibazo kuko ntabwo kimeze nk'ibindi birenge byagendeye hamwe uruhande rwose kaboko k'ibumoso kumanura hasi mu kirenge cy'ibumoso byose ni kimwe ubwo byahise bituma rero utambika ko hirya kugira ngo ugire stability uko biri kose imana igire kambikore manure kamera uko amaguru yawe urabona ko ikirenge cy'ibumoso ahubwo nicyo kisa nk'ikireba neza icyo hirya ikiburyo nicyo gitambitse ikiburyo urumva kigorore turewe ikiburyo ubwo nuko ngo ntako tageze ya na kigoro ariko iki kirenge kirakora igikora muvoma zose nashaka ariko ikibumoso cyo hari muvoma ntagikoresha mu gihe ntabwo nagikoresha icyo nshaka mu gihe cyose mbishakiye gusa ikirenge cy'iburyo nshobora kugikoresha kuko cyo numva ko kiri normali ku buryo buhagije yego gusa bandeba niyo ngenda baba bazi ko amaguru yose afite ikibazo cyangwa se iburyo ariko gafite ikibazo ariko kibumoso agenda abizi ko ariko gafite ikibazo kuko niyo ngenda biba bigaragara cyane yego nyemerera mbanze nkwakire mu isengesho twakire n'Imana n'umwuka wera ndetse na Kristo umwami wacu babane natwe muri iki kiganiro hanyuma turaza kumenya impamvu yo kuba umeze gutyo niba warabivukanye icyo bikora njyewe si ubwa mbere tubanye ariko twaherukanaga kera ya ni kera aciye igihe kirenga umwaka hafi n'igice yes Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye kuko unyemereye kubonana na Claude harati igihe ariko ubuntu bwawe bwaramurinze imbabazi zawe ziba kuri we natwe ziba kuri twebwe gitumye twongera kubonana tutishwe n'ibyaha Imana nishimwe tugize umugisha wo kugaruka muri iki kiganiro rero niyo mpamvu tukwakiriye kugira ngo uhikaze umuntu wese ukigaragaza ko uhayikaze umuntu wese nuko yumva ijwi ry'umwuka wera rivugana nawe nuko yumva Imana ivugira mu mutima we biciye mu majwi n'amashusho yacu nicyo twaguheragamo ikaze kandi tuzamuye ibendera ya Kristo ari wo musaraba wacu ari wo musaraba twiringiye ari wo musaraba duhaye gukizwa kuko ibyabaye byose Kristo yabirangirije ku musaraba tuzamuye iryo bendera muri iki kiganiro kugira ngo dukore mu butware bw'Imana bisabye Imana mu izina rya Yesu amen kuri nagira ngo unyemerere dutangire uruhanyo rwawe ibyo bintu byakubayeho gute wese nuko wavutse cyangwa byakubayeho kuze ntabwo ari uko nguko navutse naravutse nkuko n'abandi bavuka mvuka ndi muzima mvuka nujuje ibyangombwa byose by'umuntu hashize igihe kimbarira mu myaka nibwo ibi byabaye ntago rero byabaye kubera ko nabigize mu ruhare ahubwo byabaye kubera buratugira ingaruka z'ibihe cyangwa se ingaruka z'ibikomere umuntu aba yarahuye nazo mu buzima ibi byabaye kubwo inkoni nakubiswa n'ababyeyi banjye ndetse nihungabana nakita ngo narahungabanye mu mutwe hari ntekereza ko aribyo byatumye ingendo ingingo zigenda burundu inkoni ababyeyi papa na mama yes papa wanjye na mama wanyibyariye yego baragukubise kugeza ubwo ugize ubumuga nyine ingona akaboko kagiye gutyo n'amagoro akagenda gutyo ya barankubise kandi ibi byose byabereye umunsi umwe ntabwo hamanje kumugaraga yace kamwe ngo hamugara kandi ahubwo dushimiye Kristo kuko yari amaguru yose gusa kamwe urabona ko kakiza ariko kakandi k'iburyo wahoze umbaza ariko akandi ko karacyarimo shoke gusa abaganga batabasha kubona niyo bagupimye ntabwo bayibona ntabwo bayibona nicyo kintu gitangaje muri ibyo bakubwira ko none se ntabwo babona ko gafite ikibazo iyo ngenda barabibona ndetse niyo basuzumye bakabura indwara rimwe na rimwe bibwira ko ari ibyo ndi kwigirisha ntabwo bemera ko ari komeze yego none se ako kaboko kawe ko hirya nyine ntigatuza ntabwo gatuza gashobora gutuza nonaha mu kandi kanyaga ubwizo ntoki ntabwo ari wori kuzigira uzikoresha aya ntabwo ari ngewe ntabwo ibi kuko ngerageza kurwana nabyo ngo nanabihagarika urabona ko hari igihe kiri kugira ngo arwane no gufata ku ntebe kugira ngo ndebe ko byahagarara ariko bikanga kuko nanjye mba numva binjene intebe birakubangamira mba numva bimbangamiye cyane kuko nk'ubu ngubu nari umunyeshuri mbasha kwandika neza ariko ubu sinafata bike ngo nandike kuko kaba kizunguza ntago nabona uko nandika nibyo nakandika ntiwamenye ibyo ari byo nuko nguko Yesu reka dutangire ibyo bintu bagukubise wari wibye
bo nubwo bo abankubise babifashe nk'ubujura nkaho nari nibye ariko ngiye kurwangira uruhande mbona ko ntari nibye kuko jyewe nari mvuye ku ishuri cyo gihe nari inchonje kuko papa yaramaze iminsi atanyiyumvamo neza nsanga mama arahishije n'inzara yose nari mfite rero njya mu isafuriya ngiye gufata ibijumba byo kurya kuko nari nsanze yatetse ibijumba mugiye nkikoza amakaboko gutya mama asanga ndacyarimo arambwira ngo intoki zirekeremo nakaboko k'ibumoso nari nakojeje mu kuko kandi kari gafashe bitabo kuko iryo nyine karwaye aka karwaye niko nari nashoye mu isafuriya kubera ko kandi k'uburyo kari gafashe amakaye ngire ngo murabyumva hanyuma rero ngashoye marambwira ngo rekeramo ndekeyemo none byari binashyushye nawe urabyumva hanyuma araza afata za ntoki zanjye arazikubita hanyuma uko ndwana no kwishika gutya ndwana no kumwishika ari nako mvuze induru akaboko kagenda kagira ikibazo ubwo rero muri uko kusa nkaho turwana muri uwo mwanya cyangwa se ntaka nawe akubita papa yaraje asanga mama arimo nkubita aramubaza ati se umuhoye iki aramubwira ati nta kindi muhoye nsanze yarari kunkorera mu nkono papa aramubwira ati noneho murekuraze hano naramusanze maze kumwegera ngira ngo wenda arankijije kugira ngo mama adakomeza kunkubita ahubwo nawe arambwira ati najyaga nkwibutse icyo nakubwiye nakubwiye ko ako kaguru nzagafata nka kavuna namara ko kavuna nkongera nka kuvuza uretse ibyo papa yabikubwiye ryari se ko ntabyo wari tubwiye ibyo bintu yarabimbwiye yarabimbwiye hari hashize igihe hari haciyemo igihe aho nari nanze gukorera ibigirwamana data yakoreraga nanze kubikorera rero nibwo naje gufatwa n'ubumuga bw'amaguru yose kwa kunina kubwiye nti yose ubundi yararwaye aramvuza nsa nkaho nkira maze gukira rero aho niho yabikomore yavuga ngo nzagufata ko kaguru nkavune hanyuma nongere nkuvuze mbabarira dutangire umunsi wa mbere kuri davuka niba yababyibuka njyewe navutse nangiye kuvuga itariki yanjye kandi ndafitira anniversaire hari ikibazo gikomeye ariko dutangire ubuhamya bwose nibushake buze kugeza nimugoroba njyewe ndicara yego mfite na sharijeri imana yama sharijeri y'amabuye nta kibazo mfite ikarita nishe ndajya njya gukopiya yego dutangire okay reka dutangire mu izingiro ry'uburwayi bwanjye seho tugiye guhera ubwo ngubwo turahera mu bwana kuko urumva uburwayi bwawe burimo ibibazo byinshi turahera mu bwana yego reka duhere mu bwana navutse ndi umwana ukunzwe n'umuryango nkurikirana amakuru ni y'impamvu umuryango wankundaga amakuru umuryango wampaye nuko papa abana bose bavukaga bahitaga bahura n'ibibazo yifuzaga umwana w'umuhungu arangije arambona ndavuka amaze kuvuka ndakura amaze gukura nkura nsanga mu rugo boroye inzoka basengaga iyo nzoka rero nk'umwana w'umuhungu nakuze nzi ko ari njyewe ushinzwe kuyikarabya nkanayisiga amavuta nkayikorera buri kimwe cyose ndabikora maze kubikora igihe kigeze numva ntabwo bindimo ndabireka numva nshaka kubireka yari inzoka cyangwa cyari igishushanyo yari inzoka nyanzoka ntabwo cyari igishushanyo kuko yari inzoka igenda twa yabaga ahantu mu kabindi nkagenda nkagaterura nkakamanura mu giti kabagamo narangiza ngakuramo ya nzoka nkayoza neza n'isabune namara kuyoza nkayisiga amavuta hanyuma noneho buriya hari ikintu abantu benshi batazi ntabwo nzi nimba ibi bintu biri automatic kuko inzoka twari dufite y'ubwayo yari ifite umusatsi ntekereza ko ari uko yari yarorowe hari aricyo cyatumye igira umusatsi narayisokozaga namara kuyisokoza nkayiha inzoga yamara kunywa inzoga narangiza nkayisubiza mu kabindi nkayisubiza aho baretse gato irakurura umuheha uyitega mu rwuho ibigira gute jyewe ndasobanura uko nabikoraga nafataga igicuma nkagishyiramo umuheha cyangwa se umuseke mu kindi kinyarwanda kwa kuntu nyicigatiye gutya mu ntoki kuko amaboko yanjye yose yari mazima nabaga nyicigatiye hano akandi kaboko gafashe igicuma ikazamura ijosi gashora kuri wa museke ikanywa hanyuma yamara kunywa nkajya nayisubiza muri ka kabindi si ngombwa guhaga ishingenzi ni uko yasomyeho ni iyo niyo yari iturufu none si ubwo ako kabindi kabaga kangana gute
cyari kibindi kigaragara ko ari kinini ariko si cyari kinini cyane gusa cyashoboraga kuba cyajya muri litiro 15 ubushyizemo amazi yewe yego bwo n'utubido turi twarindwe yego n'ese ubwo inzoka yanganaga gute iyo nzoka yari inzoka ntoya ntago yari inzoka nini cyane gusa yari inzoka ku buryo muhuriye mu nzira ikintu cyambere cyashoboraga kuba cyagutera ubwoba nukwibaza uburyo inzoka ifite umusatsi nta kindi kintu cyari kirimo gitangaje naho ubundi inzoka yanganaga nk'izindi yego ukurira igiti ya yari ifite igiti yabagamo igiti gisanzwe aya igiti gisanzwe kiki ni vokane twebwe iwacu tukita umuvumu sinzi nimba abanyarwanda cyangwa se abadukurikiye bose bazi igiti bita umuvumu dore nuna muturanye aragifite yarahirya wakibonye ya na nakibonye ni kiriya yego nuna muturanye duturanye nawe afite umuvumu yego nuri ya muvumu nuri se bura bukira giti wacyurira nari muzima jewe nari muzima yego cyo gihe nari muzima nabashaga gukora ibyo nshaka nashaka nkiruka nashaka ngakina umupira byose narabikoraga urumva ko rero kurira igiti ntago byari ibintu bitangaje n'uhangu we bari baraguha akazi ko kwita kuri iyo nzoka kari ko akazi kanye nta n'ikindi cyandebaga mu rugo jyewe kwa kundi bavuga ngo umwana ngo arakubura ngo arakoropa ngo aragira gute hoya cyo ntago byandebaga mu rugo icyandebaga ni ukwita kuri iyo mari nta n'igihe wajyaga gusanga yagiye ibibazo mfite ni byinshi ko nta munsi n'umwe nigeze nyisanga yagiye gusa yari inzoka ifite ubwenge nk'ubw'abantu niko nabyita abyita ko yari ifite ubwenge nk'ubw'abantu igihe kimwe igituma reka manze nsobanurira abadukurikiye impamvu mvuga ngo yari ifite ubwenge nk'ubw'abantu igihe kimwe mushumba wanjye yigeze kuza kunsura mu rugo yashakaga ko mbatizwa kuko icyo gihe nari ntarabatizwa ahantu najyaga nkunda kujya gusengera rimwe na rimwe numva byanjemo hanyuma ahageze ya nzoka ituruka mu cyumba yabagamo kuko inzu yacu yari ifite ibyumba bitatu ituruka muri cya cyumba iraza yinjira muri korodori irangije irabya karimi kurabya karimi kwayo byabaga bisobanuye ko turi kumwe n'abarokore ubwo icyo gihe papa yahitaga yinjira mu cyumba agahita yambara imyenda nk'umuntu utaruhari yarangiza agahita agaruka akongera akabasuhuza bundi bushya woshya nk'atababonye yarangiza akababaza ngo none nindi wabahaye kari bahanga kubera ko yamaze kumenya ko muri abarokore arimo arashaka impamvu yo kugira ngo abasohore mu rugo mubangamiye inzoka ye sibyo no kuba muyibangamiye natwe ubwacu muratubangamiye ko niba mwinjiye urugo rwacu rutagendamo abarokore twibaza ukuntu uwo murokore yabaje mu rugo urumva twe ntago tubizi ko muri abarokore ubwayo yahitaga izigatanga amakuru ikarabya karimi tugahita tumenya amakuru itanze yego dutangire rero dukomeze mu bwana iyo nzoka ukomeza kuyitaho gutyo nakomeje kuyitaho iyo nzoka nkomeza kugenda nyitaho hanyuma igihe kimwe ndabyibuka nyogokuru wanjye yari afunguwe yari yarafunzwe hanyuma afunguwe aza kumbwira ngo tujyane gusenga tuza kujyana mu kiliziya muri kiliziya katolike twajyanye ku cyumweru cya mbere ahagana Yesu ni kuri paruwasi imwe ntashatse kugira ngo nkire mu mazina hanyuma noneho ariko n'ubundi twari muri Rwamagana tuhageze ku cyumweru cya mbere mvuye gusenga nibwo natekereje ibyo bintu twakoraga numva ntabwo bivamo numva ntangiye kugenda ncika intege zo kubikora ncitse intege ku cyumweru cya kabiri none ngaruka numva byanshizemo ariko ku cyumweru cya kabiri njyayo nakubitiwe n'imbeho mu kiliziya mpita numva ntabwo nzasubirayo ahantu batabyina ahantu haba hari imbeho urumva twajyaga mu misa ya mbere yayindi ya mu gitondo karekare mu masaha 12 saa 11 imbeho yabaga ari danje muri ayo masaha kuko niyo abakecuru bajyamo ngeze mu rugo naganiye n'umuntu arambwira ndamwira nti njye ntago nzasubira gusenga imbeho yankubise arambwira tuzaze nkwereka ahantu tugenda bukeye nta kibazo cyaho nta mbeho ibihari naragiye tujya gusenga twagiye ari saa tatu turasenga dusenze tugarutse numva ibya ya nzoka byamvuyemo pe numva bya ya nzoka ntabyo bakwigishije ntabyo bigeze banyigisha kuko nubwo bari babizi ko tuyifite ariko nta wigeze aza kumbaza ngo kucyo ubikora kuko atarazi ko nta n'umwe wari uzi ko ari njye uyitaho icyo bari bazi ni uko bari bazi ko ihari ariko ntibari bazi ko ari njye uyitaho harimo abantu bari babizi
Nuhangonyi bara bapfumu rero. Aya, tata ntago nigeze mubona ko ari ubupfumu. Ni kwa kundi usanga umuntu afite ikintu akacyizera akumva ko ariyo mana ye bwite. Nasi inzoka rero ayikuyeho ubone batari umupfumu. Ntabwo nshobora guhita amenya amakuru yose ngo yayikuye hehe gusa izingiro ryayo nziko yatanzwe na sogokuruza wanjye. Ari nawe muntu wari uzoroye bihagije. Yarafite nyinshi? Amakuru mfite numva ntahagazeho gusa nziko aho marije gukizwa maze gukizwa nagiye gusura aho yari yarabyubakiye njya kubisura kugira ngo menye nimba ibyo mbona ari ukuri cyangwa atari ukuri. Naho mpasanga naho nahasanze imwe ntabwo nahasanze zirenze imwe. Yego. Uvuga gusenga rero bikuvamo. Mvuye gusenga bimvuyemo nibwo natangiye kugenda mbireka kuyikarabya kuyigaburira ndabireka maze kubireka. Icyo gihe ndabyibuka ko mama hari kuwa kane papa yari yamujyanye kwa muganga agiye kwipimisha kunda ya mushiki wanjye unkurikira. Hanyuma mu masaha y'isaa tanu nibwo nicaye ku ntebe gutya. Mu gihe nicaye ngiye kubona mbona ba papa barahingutse n'igare baje. Barankundaga ku buryo bukomeye ntago bajyaga batana nta kintu banzaniye. Bari banzaniye inanasi. Papa yinjira mu nzu arayihata amaze kuyihata arambwira ngo ngwino urye inanasi mpagurutsa biranga. Ndagerageza biranga ndagije ndakamba kamba musanga muri saro agira ngo nibyo ndi kwigirisha. Arambwira ngo haguruka mpagurutse biranga icyo gihe ntangira kujya ngendera ku araterura ajyana mu buriri hashize iminsi ntangira kujya ngendera ku bibando mbona birimo birakunda. Ariko ikigaragara cyo kwa zari ingaruka z'uko nahinduye imikorere cyangwa se nanze gukomeza gukora inshingano zandebaga muri icyo gihe. Iyo yari intebe isanzwe wari wicareho cyangwa yari intebe? Yari intebe yanjye n'ubundi nicaragaho ndi gukora ibyo byose. Urwango wari ufite intebe wicaraho? Njyewe nari mfite iyanjye. Intebe y'ubutware? Yes, nari nyifite. Noneho wana iyo niyo nari nicayeho. Wabiretse ugashyigira gushyigura yicaraho? Nari nabiretse garuka kuyicaraho nziko kuko nari nziko ari intebe isanzwe kandi koko yari intebe bisanzwe kari agatebe k'urubaho nta wundi muntu yicaraho. Yari iyanjye nta wundi muntu wicara kuri iyo ntebe nta wundi muntu wayicaragaho yari iyanjye. Bizwi byari bizwi rwose ko iyo ntebe ari iyanjye. Agatebe gato cyane kakicaraho abantu batatu nakicaragaho njye ndi umwe. Niyo wazaga gutya uri umushyitsi hoya bagushakira indi cyangwa bagutirira iyawe ariko iriya ifite nyirayo. Wari ukomeye? Nari nkomeye ariko ubu n'ibiryo waryaga ibyiza? byari ibisanzwe kuko twasangiriraga hamwe ntago nagiraga ibyanjye ariko urumva ko nari mfashwe neza nk'umwana nta kintu natakaga nta n'icyo nigeze nsaba mu rugo icyo gihe. Hoya ubwabo baribwirizaga bakareba akantu kagezweho ntambaraga ipantaro nziza hambara urukweto rwiza mbese nari umwana ukunzwe bivuge ko nari inkunzwe n'abaturage bari babizi ko nkunzwe. Nari akana gakunzwe. Hanyuma mpagurutse byanze nibwo papa yatangiye kumvuza ntabwo nzibagirwa umuti bampaye namaze igihe ndi kunywa ariko nubiyo nkutekereje uransetsa cyane ndaseka nkumva birasekeje kuko iyo mbere y'ibyo nsanga nta muti ubirimo. Impamvu byansekeje sinzi nimba nasobanura umuti uwo ari wo wenda hari abantu bashobora kuwumenya. Hari ibintu abantu bakunda kurya cyane cyane bikunda kuba mu cyaro bita ibishayoti cyangwa se ibidodoki mu kindi kinyarwanda. Bya bishayoti basoromaga amababi yabyo bagafata ururabo bita kapisine ku bantu baruzi bakabivanga bakabisekura barangiza bagasukamo umutobe bakavanga bakayungurura neza nkaba nandikiwe igikombe mu gitondo saa sita nkaba nandikiwe ikindi nimugoroba ikindi bya bikanza akaba ari byo abantu bampuma hano ku mavi kugira ngo amaguru azagaruke. Ariko nta mitongero se? Bo nanjye niyo mpamvu nkubwira ngo iyo mbitekereje biransetsa. Niyo mpamvu nkubwira ngo iyo mbitekereje biransetsa kuko siniyumvisha buryo ki amababi ya shayoti yavura. Ariko haba hari izindi mbaraga zibiri inyuma. Kimwe nemera cyo cyari kimeze nk'umutsindo nakita umutsindo. Ntabwo nararaga inzoga kandi ni papa wayinguriraga buri mugoroba yamenyeraga icupa kandi ntarenzeho irya kabiri.
ryari rimwe ryonyine ritarenga hirya kabiri. Naho ndi muri burisangire. Sinzi nimba warigeza kunywa hinzoga. Akareka. Ntabwo wigeze unywa hinzoga. Hari icupa rya byari rya kera. Byabaga rijya gusa hari ngirango na shokora nimba mbyibuka neza. Riri hinzo. Aha, wabimenye. Narizi kuko twariguraga mu petrole. Urakoze cyane. Iryo cupa yarari rutwaraga rero akajya kunzanira inzoga bitaga mangurutsa. Yangwaga n'umugabo umwe twari duturanye. Akanzanira mico yaza sambiri yaza saa tatu yaza bugiye gucya ariko akamenya ko ngomba gusinzira nkamize akamenya ko ngomba gusinzira mize kakayoka ubwo buzima mbubamo amaze kububamo nibwo ibyo bintu byaramvuye ndakira rwose mba muzima maze kuba muzima ariko nkomeza kubikora bya bintu nangira kwita kuri yanzoka nangira igihe kimwe nza kugira ubwoba wakibaza ngo wageze ubwoba bwiki ninjiye muri cya cyumba cyabagama inzoka yanzoka ndayibura nsanga mama ama amoya cyangwa se amababa nsanze mama baba ngira ubwoba y'umweru meza ngira ubwoba mu buryamo bwayaho yabaga ngira ubwoba mita nsoho ifite igiti bamo ikagira n'icyumba ibamo hari icyumba yabaga irimo kumanwa kumanwa eh nijoro ikajya hahandi mu kavumo kayo nananije muri cya cyumba yirirwagamo ndayibura sangama moya umva ngize ubwoba ndabandise papa aya moya yaba yayakuye hehe ubwoya ninde se waba wabuzanye mu gihe nsohotse gutya nkishika hanze ngiye umutima wo kongera gusubira ngo nsubire kureba sanga noneho ya moya ndayabura nzangarima amagi nk'ayi inkoko birangirira aho ngaho hanyuma birangiriye aho sinongeye gusubira ngo njye kureba ntabwo nigeze ngira amatsiko reka ahubwo icyo nzi cyo nuko nk'ejo nagarutse nsanga ya moya nk'uko mu nguni y'inzu ngire ngo urabyumva mu mfuruka niho byari biri none imbere ya moya cyabwabwo yansanga hege cigare rifashe ku rukuta rwo hakurya n'urwo hakuno rya gare rya data yarasanganywe n'ubundi ariko mwakwa kugira ubwoba ariko numva ko ntakwiriye kugira gute ntakwiriye gukomeza gukora ibyo bintu kuko kimwe mu bintu byari bisekeje kandi byari bitangaje nuko yanzoga namaraga guha inzoka n'ubundi ntago byagarukiraga aho ngaho ahubwo nasabwaga no kuba nayifata nkayisuka mu ntoki nkayikaraba abandi bakabona kujya bayinywa kugira ngo babashe kuba bayinywa ibyo byo gukaraba inzoga rero nkumva biranjena kandi nange icyo gihe naranayinywaga igihe kimwe noneho nkomeje kubaho gutyo icyo gihe nari umunyeshuri ntangiye kugenda mbyanga papa nibwo yatangiye kujya bara amasaha ndagira ngo unumve neza ikintu cyankuye mu ishuri kuko njye nagarukiye mu mwaka wa gatanu primary papa yatangiye kujya bara amasaha niba dutaha saa kumi we yazaga saa cyenda akaza ku ishuri urebe umuntu wakoraga urugendo rw'iminota hafi 45 aje kundeba ku kigo hanyuma yangeraho nta kindi yakoraga yabagaje kuntwara kugira ngo atahari kunkubita mpaka tugeze mu rugo yarankubitaga yaba atari buze kunyura nkataha bisanzwe ntawuje kumurutura mu kigo ngataha nkagera mu rugo hanyuma kubera kwa kundi kubyanga na kwa gufata ibijumba mu nkono papa ahita yibuka ko na bya bindi byose nabyanze kubikora arambwira ati none akaguru urumva amaguru yari yarakize nongera kugenda nk'abandi ariko atarakomera bisanzwe nk'uko abandi bantu bagenda ari nacyo gituma urimo mbaza ngo ese icyo kirenge cyawe cy'iburyo ko ndeba nacyo gisa nk'aho kidateye neza urumva haracyarimo shoke hanyuma arangije nibwo yankize ku yamfasha akaboko ampamagaye aho mama yari ari kunkubitira arambwira ngo fata ku giti cy'isombe cyari giteye munsi y'urugo ndangije nkifataho afata ka kaguru agashyira ku ivu araturitsa nk'uko umuntu avuna igiti cyo gushyira mu ziko ahita nkubita urushyi rw'itama buriya kimwe mu bintu natinyaga ni urushyi rwa papa na nyogokuru kera yajyaga ambwira ngo umugore nzashaka azaba afite ibibazo ngo kuko abantu bagira intoki ndende ngo barakubita ntibaba babarira yankubise urushyi mpita nkubuka ngo hasi munsi y'umukingo wari uri aho munsi y'urugo andaramo mu gitondo bigira mu kazi nza gukurwamo n'umusore umwe
twigaga ku kigo kimwe sinzi ibintu bari bamutumye mu rugo icyo gihe hanyuma ankuramo anjyana iwabo batangira kugenda bamvuza imiti ya Kinyarwanda gahoro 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 ndongera nsubira ku kibando ansubiye ku kibando ubwo buzima mbubamo bwo kugendera ku kibando igihe kiza kugera cya kibando nkivaho hanyuma kwa kuva kwa cya kibando nubundi akaguru ntago kasubiye normal niko kuguma kunureba iyo ngenda ikirenge kiba gisa nkaho gihese kubera ko bakavunye kubera ko bakavunye hanyuma nyuma yaho mu mwaka wa 2009 nimba atari 2008 maho ngaho nibwo papa yambwiye atumva rero nkubwire nubundi byose ni cya kimwe reka nze nkuvuza cyane ko nakubwiye ko akurunza akavuna nimara ko kavuna nkongera nka kuvuza nibwo yatangiye ibintu byo kumvuza njyana ku centre de santé baransuzuma baburi indwara ama transfer yo kujya i Kanombe Kanombe icyo gihe ibitaro bya Masaka byari bitarabaho ngeze i Kanombe bakora consultation baburi indwara icyo genda byibuka hari umusirikare wankize mu mwakira cyumba cy'isuzumiro arangije afata kano kaboko kanjye gatitimira yashakaga kureba kuko yari yarakoze consultation asanga mu mubiri wanjye nta ndwara irimo avuga ngo agiye kuntera urushinge hano ku kaboko hanyuma rwa rushinge sinzi umuti wari urimo uko wari umeze hanyuma ambwire mpashime cyangwa se matunyura arebe ko naba mfite ikibazo cyo mu mutwe aruteramo birandya ndashinyiriza arangije arambwira ngo ngaho tonyura ko kantu kari kabyimbye ari akantu kagaturugunya arambwira ngo tonyura nawe yantoya ntago nabikora ahita abona ko ndi muzima arangije abwira papa arambwira ati rero umwana wawe mucyure afata ka kantu kabyimbye aka yandikisha hi ikaramu arakazenguruka ko reporteje ni ikaramu arangije aramubwira ngo mucyure naramuka agaturikije uzamugarure natagaturitsa kubwako karijyanye nabwo uzamuzane amuharandevu twaragiye ka kantu kagumaho kugeza igihe nagarukiye ngarukiye bahita baduha transfer yo kujya CHK tugeze CHK barakontrita baburi indwara baduha transfer yo kujya guca mu cyuma rwa Faisal muri scanneri tugeze muri scanneri basanga mu bwonko ndi muzima nta kibazo barambwira ngo subira CHK nagarutse CHK baburi cyo bankorera ba matransferi yo kuza Karayese ahantu bita Indera mu bitaro by'indwara zo mu mutwe hanyuma mpageze natangiye kwivuza bakora consultation basanga ndi muzima nta kibazo bakoze consultation basanze ndi muzima batangira kunkubita ibinini ahubwo babuze uko babigenza bankubita ibinini bampaye ibinini ururimi rwanjye nazajya mbinywa bikansaba kugira ngo ahantu nicaye njye numva nshaka kurarama gusa kurarama byonyine nkajya numva nshaka kurarama kubera inkonda ziri gutakara nkumva ururimi wagira ngo rugiye kuvamo nagarura igika no gutya ururimi rugasohoka hanze nka karuvate rwose icyo gihe randevu yanjye iri kuwa gatatu nibwo nasubiye kwa muganga ndi kuzamuka ari 15 umuzungu anyuraho ndi kugenda nikubita hasi nongera amaguruka anshyira mu modoka angeza Karayesi arangije arambaza yavuga igifaransa asanga ntabwo nyumva ahitamo kuntwara areba agakarita nari mfite papa nawe yari ari inyuma ari maza yanyihoreye turi kugenda n'amaguru arangije nsanga mu kigo aramvuza akubitanira n'umudogiteri umwe ntazibagirwa Imana izamuha umugisha naba ndiho cyangwa ntakiriho arambwira ngumva rero nkubwire Claude ukuntu ibintu bimeze kuko papa yari yarambujije kuvuga icyanteye ubwo burwayi kuko ngire ngo murabizi neza ko iyo umuntu yazize inkoni umuvuza ijana ku ijana yes iyo umuntu wamwikubitiye wowe ubwawe ukagaruka kumuvuza ntabwo mituweli ikora ni ijana ku ijana nabyo narinze ariko iyo ari impanuka mituweli iramuvura ubwo rero papa mbuza kuvuga ko ari inkoni nazize urumva harimo risike ebyiri kuvuzwa ijana ku ijana no gufungwa byose birimo hanyuma muganga yazajya mbaza wazize iki najya kumubwiza ukuri papa akabona ko ngiye kuvuga ukuri agahita amubwira ngo byarizanye ariko mu kuri kuzima nari mbizi ko nazize inkoni arambwira ati rero wa muhungu we ngiye kukuvura
nibinanira nzahamagara abadogiteri dukora nabo bazungu bamfashe nibera mukabyanze nzakujyana mu Bufaransa ngusabire inkunga muri leta tukujyane mu Bufaransa tukuvure hanyuma nibera mukabyanze nzakugarura ariko ninkugarura uzategereza imana cyangwa utegereza urupfu kimwe muri byo bikizasa abaganga baragorwa koko bakajya basuzuma indwara gusuzuma indwara batazi kandi batazi ngo umuntu yazizike kandi umbyukura ari inkoni kandi ari inkoni nge mbizi neza ko nazizi inkoni njye n'abarokore n'abanyamwuka bahura nabyo ugasanga umuntu aranga kukubwira ikiriza bitoma ngo cyerekwe akagucisha hirya no hino ya akagucisha hirya no hino kugira ngo arebe kuba mu mwuka w'Imana cyoje ntago ari ngivugerageza ubufite ibindi uri kurwana nabyo hanyuma icyo gihe dogiteri yarankurikiranye biranga itahamagara abazungu baraza bakora ubushakashatsi ndabyibuka ko banyogosha umusatsi wose bawumaraho kugeza ubwo bometse insinga nkumva ziri gufataho bashyira muri mashine barareba babura indwara dogiteri ampa ibipapuro njya kuzurisha mu kigo na papa arabyuzurisha amaze kubyuzurisha aramubwira ati rero muzehe urasabwa amafaranga 180,000 uyu mwana tugiye kumujyana mu Bufaransa ati nta kibazo aramubaza ati se nayo yonyine cyane indege nzayishyura ndaramubwira ati ibindi byihorerenge na leta tuzabikora twaratashye tugeze mu rugo papa rande barambwira ati ko tujye tubwizanya ukuri ni gute wakuri indege nge ntarayijyamo urumva bishoboka koko sindurira indege mu buzima sinzi naho ziparikwa wewe wurira indege ntago bishoboka rwose icara witurize n'upfu uzapfe n'ukiri uzakire naricaye aho ngaho sinigeze nsubira kwa muganga kuvubwo ngubwo ntabwo nigeze nsubira kwa muganga rero igihe kigeze papa arambwira ati urabona guhinga ntubishoboye nta kintu na kimwe ushoboye no gukora akazi naguhaye ngo unyogereze ko ari akantu byarakunani mvira mu rugo dutangira kugenda dushwana tujya mu buyobozi mburana uburenganzira bwanjye nk'umwana biranga igihe kigeze nagiye ku mwana twiganaga arancumbikira iwabo mu rugo icyo gihe ndabyibuka nambaraga ipantaro y'abakobwa nari naraguze amafaranga 700 n'umupira nari naraguze ry'5 icyo gihe hanyuma arancumbikira igihe kigeze mama we abika amafaranga yibagirwa aho yayabitse araza aravuga ngo nayibye muhakanira ko ntayo nibye arambwira ngo mvira mu rugo ndangije ndagenda maze kugenda ndara ku mwana w'inshuti yanjye reba guturuka mu karere ka Rwamagana ukazi kabuga n'amaguru ndavuga nti ngiye kwigira i Kigali unagenda kwa kundi kandi nagenda kwa kundi icyo gihe hari akantu k'agatoki kakamara amasenge nari naraguze mu rutoki rw'umuntu na mvuga ngo nigakomera nanjye nzakungukamo icyo gihe naragiye nkagurisha ndakagurisha baranampombya nari narakaguze 800 6.5 mu gitondo niyo nagendeyeho nzikabuga ngeze kabuga mpaguru munguramo umupira wasaga na move w'iry'5 ndangije nicara munsi ya gare kuri kaburimbo na manza nitekerezaho mugendimo nitekerezaho umugabo twari duturanye abanyuze harambwira ngo dutahe ndamwihorera ahita agenda atanga amakuru ko nageze ikabuga hanyuma amaze gutanga amakuru icyo gihe papa nibwo yaje kubyumva mpita nkomeza njya ku murindi ku bantu twari tuziranye abari bazwi n'umuryango papa arangije arabahamagara arababwira ati rero n'ubundi si mushaka uwo mwana sinkeneye ko agaruka hano ngiye kuboherereza amafaranga muyamuhe ayagire tike yerekere mu Ruhengeri kwa nyogokuru wanjye niho yari atuye naragiye mbayo mba mu buzima bwari bunkomereye cyane nakoze akazi k'ubujura nkora akazi ko kwiba ariko umuntu wese babwiye ko niba ntabyemere kuko yaravugaga ati se uyu muntu ugenda gutya utagira akaboko kazima yakiba gute yabikora gute byagenda bite ubwo buzima mbubamo igihe cyazajya kigera buri mugoroba ubwatsi bwo mu rugo ntago nari nemerewe kubukora ahubwo najyaga gutema ubw'abaturage ubwacu bugakomeza bugakura bugasagamba bukagubwa neza ibintu bikomeza kuba gutyo hanyuma none igihe kiza kugera bwa bujura nabwo nza kubureka maze kubureka kubw'umukobwa twari duturanye ambwira ngo ibintu urimo bireka uze tujye tujyana gusenga hanyuma ntandangije nibaga ibiti by'imihembezo bimwe na bimwe
atangira kujya njyana ku rusengero kwa gatatu nijoro tugasenga mukecuru aza kubona ko ibintu nari ndimo ntari kubyubahiriza arangije nibwo yatangiye kunyanga atangiye kunyanga na wahimbi ikirego cyuko niba ahubwo none ntiyavuga ibyo niba ahubwo avuga ibyo niba avuga ko niba ibindi bintu bijyanye n'ibyo kurya njyana ku isoko mukuri ibyo bintu ntarabyibaga ahubwo naribaga ibiti biza gushingirira ibishyimbo mu rugo rimwe none nza guhagararana n'umusore w'inshuti yanjye wari umwarimu arambwira ati ari epfo hari umupastori mwitiranwa arareba akamenya n'akantu kari imbere n'icyo umuntu yakoze ari uruhinja akakimenya arambwira ati se wazagiyeyo akakurebera ikibazo ufite muri ako kaguru naragiye njyayo ndaterana bwa mbere bwa kabiri nsubirayo bwa gatatu nsubirayo bwa kane nibwo umugabo umwe wari perezida wa korali aho ngaho yandebye aranyitegereza arambwira ati se ko ndeba usa nk'umuntu ufite ibibazo bimeze bite ndavuga nti ngiye mfite ibibazo ndetse byinshi arangije arambaza ngo kugera iwanyu nangahe ndamubwira icyo gihe byari 3,800 ampereza 3,800 inkweto zanjye zari zaracitse njya kureba umunami ibiceri ndazikoresha ndangije mpamagara papa ndamubwira none ko nshaka kugaruka mu rugo arambwira ngo nimba warisubiyeho garuka nimba uje gukora ibyo nari naraguhaye gukora naragarutse nza mu rugo mpageza nyakira neza turongera dutangira kubana mu mahoro nta kibazo ariko bya bindi nabyo ndabyanga abonye ko nkomeje kubyanga nibwo yatangiye kujya yanyanga by'ukuri hanyuma rero igihe kimwe nibwo naje kumva niyanze ninjira mu rusengero njyanywe no kureba ibintu bibera mu rusengero mu gihe nkinjira mu gasengemo inyuma y'urusengero numva ijwi rivugira hejuru muri parafo rirambwira ngo yewe sibo mana mwana wanjye ubwo baburanyica ndiruka ngeze hanze nibaza ibintu bimbayeho ndongera ndagaruka ngarutse numva rya jwi rirongeye rirambwiye ngo yewe sibo mana mwana wanjye nditaba nikarame ariko ubwo burushaho kumpinda rirongera rirampamagara rirambwira ati sibo mana urarushywa n'ubusa kuko nta muganga uzakuvura ubaho hano ku isi usibye njyewe naragiye mita ntangira kwiga gusenga niga gusenga kandi nta toro na rimwe nigeze mbamo niga gusenga ntangira gusenga ndasenga hari icyumba cyabaga hafi y'iwacu ntangira kujya nkijyamo cyateranaga ku wa kabiri mu mibyizi ntangira gusenga ndasenga n'inginga Imana ishobora byose hanyuma muri uko gusenga nazajya ndasenga kuko iyo byabaga ari ku wa mbere buracya ari ku wa kabiri nararaga ndi gusenga naza gufatwa na gatotsi mu masaha 8 nkirambika namara kwirambika aho mbyuke mu masaha 12 ngahita nkaraba nkambara nkajya muri cya cyumba cy'amasengesho Imana ishimwe cyane hanyuma uko nsenga niko ikirenge cyanjye cyagendaga kigororoka cyane ko Imana yari yarambwiye ngo nta uzakuvura ubaho hano ku isi usibye njyewe uko nsenga ikirenge kigenda kigororoka uko nsenga kigenda kigororoka none na hari ikintu Imana yaciye mu kanwa k'umuhanuzi Imana irambwira ngo wowe gusenga kwawe nzajya ngenda ngukiza gahoro gahoro koko uko naraye nsenga mu gitondo bwacya nazajya kureba nkasanga ikirenge cyatangiye kuza imbere kuko ikirenge cyanjye cyarebaga inyuma cyasaga nk'ikireba inyuma nkabona cyatangiye kugenda kigororoka kiza gahoro gahoro kigenda kiza kireba imbere kugeza ubwo kigororotse kiba neza hanyuma rero ubwo umuryango wari umaze kunyanga turaburana bibi by'ubusa mburana uburenganzira bwanjye nk'umwana ngeze aho mbona ntazabivamo ibintu byo guhora mu manza nibwo nafashe utwanjye njya kuba muri ghetto ntangira kwibana mu buzima bwari bugoranye cyane ariko mbaho kuko Imana yari ihagaze ku bitugu byanjye rero ubuzima nubwo bugorana ubuzima nubwo bugenda burushya ibyo umuntu akora bigenda bimugora ariko Imana igenda iba hafi y'umuntu ikamukurikirana mukuri kuzima Imana yarankurikiranye Imana yambereye igikurikirana Imana yambereye igikurikirana kuva muri ibyo byose kugeza kuri izi saha Imana ikimbere igikurikirana Imana ni umubyeyi none sekuru umaze gukizwa nibwo izo ntambara zose zaje ntabwo byagiye bikugiraho ingaruka wenda abadayimoni mu muryango akagukurikirana n'ibindi none kave ntibi ntambara yo mu mwuka gusa kaba ari ntambara ntibi ntambara yo mu mubiri gusa kaba ari ntambara yo mu mwuka
birumvikana kuko maze gukizwa nibwo nagiye nakangwa cyane ku buryo buhagije ndwana intambara yo mu mwuka ndwana n'intambara yo mu mubiri rimwe na rimwe nkageragezwa ku buryo bukomeye icyambayeho nibuka neza cyambere nk'ikigeragezo muri icyo gihe maze gukizwa nuko yanzoka yaje kunteraho nari incumbitse aho nari intuye inzoka yaje kuntera gusa ntiyari yayindi nyirizina gusa nabonye indi nzoka yanteye kandi nayivuga nk'umuntu nkuko na yayindi yavugaga ikavuga nk'umuntu gute iyi nzoka twari dufite mu rugo iyo habaga hari ikintu kiri bube cyangwa se hari ibintu biri bube bitari byiza iyo yarazaga gucya yarangiza ikazi kavuga mu ijwi ry'abasaza kaburira uwigomba kuburira niba ari papa se cyangwa ari ngewe ariko yagira guwiburira ikavuga ijwi risanzwe ikavuga ijwi nk'iry'umuntu ushaje kabisa ijwi rinize koko yarangiza igahita isubiraho yaturutse niyo none nahora waragiye nayira gutera byambayeho kandi bimbere ikintu gisekeje byabaye ibintu bisekeje ngewe nasengaga Imana icyo gihe nubwo nayisengaga ariko nayisengeraga mu gipindi nahoraga nibaza nimba nabaho ariko umunsi byansobanuriye Imana ntekereza ko ariyo mpamvu byanabayeho na twakoze amasengesho y'iminsi itatu tuyakorera ikabuga icyo gihe haburaga iminsi mike ngo noheri ibe hanyuma mu gihe turimo dukora ya masengesho tuyasoje nibwo natashye hari ku mugoroba saa moya z'umugoroba ariko muri iryo teraniro hari harimo umukozi w'Imana twari kumwe muri iryo teraniro aza kumpagurutsa neza neza Imana imwereka bya bintu uko byubatse naho biri nuko nabigenzaga byose abikubita hasi mpita njya nakemera ko Imana ibaho kuko nayisengaga numva ari igipindi mbese ndi kuyishaka ngo ndebe niba biri seriye koko ko Imana ibaho hanyuma ngeze mu rugo ikintu cyambayeho maze kwemera neza ko Imana ishobora byose prusa ijana kurindi nkigera mu rugo gutya ngiye gukingura ngo ninjire nsanga inzoka yitambitse mu muryango neza neza imeze nk'ishaka kwitambika munsi y'urugi ariko ntiyakwirwamo ndangije nyibonye mpita menya ko ari za systeme satanike ziwacu ndayire ndavuga ni toka yivuga ngo toka aho kujya ngo yubwaye igende cyangwa se mbone ko itumvisha yo yayisi kwedura ijosi gutya irafureka cyane ku buryo bukabije nk'iyumvisha icyo mvuze ndongera ndavuga ni toka irongera irafureka nk'iyumvisha icyo mvuze hanyuma ndangije maze kubibona nta kindi nakoze nahise nyitaza mpagarara imbere yayo ndasenga nkisenga ihita iva ku muryango yiruka nkita igenda sinamenya irengero ryayo atari ya indi wanyu ntabwo yariyo iyo ni yaho warusanzwe uba yes ariko urumva ko icyo nahise menya cyo nuko ari systeme satanike zahindutse bashobora kuba bakoresheje indi bakayituma kuko ni ibintu bitumvikana ko inzoka yaze kitambika mu muryango kandi nta kintu iri gushaka kandi wavuga ukabona ko iri kumviga kwedura ijosi ntishaka kugusubiza none hari igihe duherukana umbwira kuri kujya kwivuza urabyibuka ndabyibuka uri kujya kwivuza icyo gihe nari indwara nyinshi zitandukanye zari zaramuriyeho kandi n'ubu biracyarimo kuko igihe iyo kigeze ndagenda ngafata imiti nari indwaye hypoglycemia ndwaye n'amara ibyo byose byarampuriyeho na hypotension ngira n'ikibazo cyo gutoneka umubiri mbese zari indwara z'urusobe byaje gute se byarakize ntago navuga ngo byose byarakize gusa harimo ibyakize hari n'ibindi bigitegereje ubushobozi kugira ngo bizakorwe kuko nk'uko nabikubwiraga nagombaga kubagwa ariko uko ubushobozi bukomeza kugenda bubura ntibyakorwa ahubwo bampa imiti igenda inyorohereza hamwe n'Imana ishobora byose hari igihe kigera bigakara nyine ngasubira kwa muganga ariko nizeye Imana ishobora byose izo ndwara zaje gute reka nsobanure imwe yonyine kuko niyo ndi bubashe kumenya uburyo yaje kuko yo nyifite inkomoko ihakishe mu itorero ryacu tujya tugira amasengesho y'iminsi 40 ategura pasika ayo bita igisibo icyo gihe twari tuyarimo mvuye ku ishuri navaga ku ishuri igisibo ubwo se ni
ni igisibo cy'iminsi 40 kimara iminsi 40 cyo yo se nimbya nibimwe bavuga ngo nimwe dira Ramadan ibintu biraho ngaho biratandukanye biratandukanye naringize ngo ni ibyo biratandukanye hanyuma icyo gihe najyaga kwiga kuko nakundaga kwiga pe kimwe mu bintu byankuye mu kwiga ntabwo ari uko namugaye ahubwo icyankuye mu kwiga nuko data yanze kumfasha ngo nige none bikubitaniraho na zantege nkeya kuko nkimara guhura n'ubwo bumuga abanyeshuri twiganaga hafi ya bose ikigo cyose cyahise kimenya kimaze kumenya bose bamfataga nk'umuntu utariho kuryo hari naho nageraga njyewe natahaga nyuma y'abandi bana niba bantanze gusohoka ubwo nyine natahaga nyuma ariko ubundi cyuma cyajyaga gukoraho njyewe nirutse kare nagiye kugira ngo batagenda bandwanira abamirika mu byatsi ngo nyine ntacyo nshoboye kuko barebaga ukuntu ndi kugenda ngo bakankoraho kugira ngo barebe ko ndagwa bansunika gutya ngahita mpanuka nkinkubita hasi koko hanyuma mvuye ku ishuri kuko icyo gihe papa yari yarantereranye navaga kwiga ngataha mu gihuru kuko yari yaranyirukanye mu gihuru ari huba niberaga mu gihuru nabaga mu rutoki rwabaga hirya y'iwacu naraguze umufuka nsesera mu mufuka m'imbere naranyuza nk'iryamira asinzira mu gitondo nkajya ku ishuri ukaryikiza bo ni kwa kundi nyine umuntu yakora ubundi haru ubundi yuzi ko wishwe n'inzara ujya gusura abantu mu masaha yo kurya bakagufasha nayaga gusura abantu mu masaha yo kurya ariko rimwe na rimwe bikanga nkaba namara nka kabiri ntararya none icyo gihe nari maze gatatu ntararya njyewe nakoraga ayo masengesho ariko nayakora nkumva ko ngomba gutanga nkagira icyo mfata ngashyira mu nda kuko si amasengesho yo kwiyiriza ubusa ngo umuntu amara iminsi 40 atararya noneho mvuye ku ishuri icyo gihe nari maze iminsi 3 noneho ntacyo ndabona nshyira mu nda mama mbonye muciyeho ndi kwerekeza muri rwa rutoki ngo njye kwikuriramo imyenda y'ishuri nibikira ubunini igire gutarasa nk'abandi bana arambwira ngo ngwino hano nkugaburire narinda nagukumbuye nsanga mu rugo nsanga atetse ibiryo byiza ninjira mu nzu maze kwinjira mu nzu nicara ku meza arangije anzanira imineke ya kamera mu masenge ngo manze kurya manze imineke mu nda manje imineke mu nda mugende kurya ya mineke ahita apfundura agacupa gatoya kavagamo amavuta yari yarakogeje neza akari karimo ibuye ry'iradiyo yahunze neza rya noze ryabaye ifu abinyanyagiza ku biryo hanyuma ndabirya ibyo nibyo byangizeho ingaruka mu nda yanjye yabinyanyagijeho ureba se yabinyanyagijeho ndeba twicaranye rwose kuki wabiri amatira no kubirya bo ubundi umunyarwanda aravuga ngo ubuze uko agiragwa neza nari inkoni zandi ku mugongo kandi ubwo ntago nari kwanga kumvira itegeko kandi ndi gukubitwa hanyuma ikintu cyambabaje yaguhamagaye nk'ugukumbuye yes kuko yari afite umutego yari yanteze yari afite umutego yanteze yamabuye yiradiyo Brito ababyeyi b'iki gihe babaye bate ntabwo ari bose nuko abumwe agatukisha bose ariko ntabwo ari bose nyoko wakubyaye ashaka kuguhekura ya ni mama wanyibyariye mu nda ye n'amaraso yiwe yego hanyuma kimwe mu bintu byandokoye buri umuntu uzagukomangira uko azasa kose uzamukingurira umanza wumve ikimugenza kuko hari igihe yaba ari marayika Imana itumye muri ako kanya bya biryo nsa nk'aho mbimaze hasigayeho nk'ibiyiko bibiri cyangwa bitatu nibwo umuntu yasuhuje yari aje kugura ibitoki yari umumama aje kugura ibitoki mu rugo byo kwenga yakundaga kwenga urwarwo yumva ndimo ndarira n'inkoni nyinshi ndimo ndakubitwa nibwo yakubise urugi rwo kwirembo rwari rwegetse ahita yinjira mu nzu ate se murimo muramuhora iki unyumvira icyo bita guhisha icyaha ahita avuga ngo yaragiye kwiyahura n'icyo turi kumuhora dore usanze amaze kurya amabuye y'iradiyo ate yewe niba ari icyo mumuhorane ni mumukubita ariko se kandi muramukubita ubundi bwo ngo bimurutse ibyo yariye bo nibwo umumama yahise yisohokera bajya muri bya bitoki bajya kubigura njyewe banyereka icyumba ndyamamo bazi ko ndi bupfe bari bazi ko ndi bupfe ya mana rero itabura uko igenza mu gicuku cya nijoro ndyamye nibwo yansuye
inyereka icyatsi cyari giteye munsi ya toilette irambwira ngo mu gitondo usohoke numara gusohoka ugende ujye munsi ya toilette ukate cya cyatsimo kabiri ukinjirane muri toilette ugihekenye numara kugihekenye umire n'ibyatsi byose umire nurangiza utunga umunwa mu mwenge wa toilette bya bindi byose urahita ubiruka muri toilette nuko byagenze mpitangira gahenge hanyuma rero biza kungaruka mwaya myaka twahuriyeho nkubwira ko ndimo nivuza ubwo niyo ndwara yamara urwara niyo ndwara yamara no ngo byarakwinjiye pe birakwangiza ya byaranyinjiye biranyangiza ariko kirya gihe twahuye abana byari kuri revo mbi cyane byari kuri revo mbi cyane aho Imana igejeje ikora ihabwa icyubahiro n'umubye hanyuma ngo izindi babuza amafaranga yo gutuma bakubaga ya ntago ndabagwa ikigambiriwe kubagwa nayo mara ikindi cyakabiri kubera ikibazo cyo kubura isukari mu mubiri byatumye imitsi rwana no gushakisha isukari mu mubiri bituma hari imitsi imwe n'imwe yazibye ku buryo hari igihe kigera naba ndi kuvuga nkira umururimi nkumva umunwa wagiye ururimi akaba ari rwo ndumagura rwose nka rurumagura imwe na rimwe nkumva ngiye no kwikubita hasi ubwo rero bari barampaye kubagwa mu mara no kugira ngo banarebe ko bazibura imitsi y'ubwonko yangiritse kuko igice kimwe cy'ubwonko cyaribumbye bikabasha kugenda neza wabuze ubushobozi bungana byasaba gusobanura ngana gute kandi mituweli ntago ari kubikora mituweli yakoze nakita ko yakoze ibintu byari bishoboka kuri mituweli ariko ibindi ntago byashobotse kuko by'ubwabyo narabaze nteranyije amafaranga yose bari bayanyandikiye kubaga imitsi y'ubwonko bakayizibura kubaga mu mara byose nsanga birimo birahagarara amafaranga atari munsi ya miliyoni miliyoni imwe y'amanyarwanda miliyoni imwe y'amanyarwanda ubwo wenda kuko utundi mituweli yatwishyura utundi mituweli yatwishyura niyo wabuze niyo nabuze yesu we ariko ahari kurira kwararira umuntu nijoro bwacyo mu gitondo impundu zikavuga Imana ishimwe gusazana ibyiringiro yego uwaje kuva iwanyu Burundi ubu ntabwo ujye ugerayo navuye iwacu Burundi hanyuma mvuye iwacu Burundi ndagenda ndibana mba muri ubwo buzima hanyuma muri icyo gihe nari ndwariye mu bitaro bya CHK kuko ndumva namazemo amezi atatu navuyemo haburi minsi mike cyane ngo bonane ibe hanyuma kuri bonane nagenderaga ku kibando numvaga mfite umubabaro uhagije nari mfite umubabaro ukomeye hahandi numvaga umutima wenda kuzashwanyuka kandi nateganya ko gako bashobora kumbaga kuko no kugenda sinari mbishoboye nta kindi nakoze nahise mpamara kurwaje icyo gihe Prito ninde akurwaza gasehashe icyo gihe nari mfite umukozi kuko imiryango yose yankuye hamaboko uwandwaje yarandwaje wari umuvandimwe wanjye na wageze ararambirwa arambi warigendera ntaka umukozi azajya muhemba igihe kigeze mbura ubushobozi bwo kumuhemba ndirwaza nkajya mfashwa n'abandi barwaza wenda barwaje abandi bantu mu bitaro hanyuma icyo gihe nagize umubabaro mfata umwanzuro ndavuga ngo ngiye gutumira umuryango wanjye nimara kubandikira mbasaba ko tubonana mbabwiza ukuri ko ibintu bankoreye ari ibya kinyamaswa icyambabaje ni iki kikantera gukora ibyo mama yaje kunsura mu bitaro bya CHK ntabizi ko ari bunazi ntabwo nari mbizi sinari nanabizi ko abizi ko ndwaye kuko batari bakeneye kumenya amakuru yanjye warwaye icyo gihe icyo gihe nibyo byose nari ndwaye nibyo byari bimpuriye ariko nari naragiye mu bitaro kubwa impamvu z'amara na hypoglycemi hanyuma aje kunsura ikintu cyambabaje ni uburyo yinjiye mu bitaro nta n'icyayi cy'ijana yarazanye nta n'irindazi ry'ijana yarazanye ndibaza uyu muntu yaraje gukora iki ntange muriye nta ndwaje amezi atatu ararangiye sigeze ampamagara ngambwire ko ari buze ibi ni ibiki icyo gihe rero narabatumiye baranyemerera kuri bonane turabonana ku itariki ya mbere njyayo ndagije mbabwiza ukuri ko ibyakomerekeje umutima wanjye barangije barambwira ati ahubwo tukubwire n'ikindi utaruzi uhereye kuri iyi tariki kuri uyu munota ntuzongere kudukenera n'umunsi warimwe ubwo birangirira aho ngaho ndakomeza ndibana ariko uko biri kose Imana irakora
nibangeza ku rwego rwo gutegura ubukwe kandi nkaba ngiye kubukora urumva ko Imana ari umubyeyi ko numva ubuzima bayemo ari amayobera ntacyo ukora ntacyo nkora kuko nyine uramuganye mu buryo kandi bugoye ko umuntu yabwemera cyangwa yabubona biragoye ufite ubukwe ryarize buri ku itariki 17 z'ukwezi kwa 9 ejo bundi ufite umukobwa wagukunze umukobwa mwiza cyane ndashaka kuzamureba n'ese ubwo gukundiye gute arabizi ko urwaye se arabizi aranze cyane bihagije we ni muzima se ni muzima wese ni n'umukobwa mwiza cyane Imana yandebeye akanyarwanda gasobanutse kazamfasha mu bikomere nahuye nabyo Imana ishobora byose kuri 17 z'ukwezi kwa 9 ya ku itariki 17 z'ukwezi kwa 9 ndabatumiye ahubwo nawe ntuzahabure nabadukurikiranye ntibazahabure bazaze badushyigikire barebe ubwo bukwe bukomeye buzahugiye kuba ntekereje ko ubukwe bwa ngendekeye mfite amaboko n'amaguru bigenda neza nta kibazo uzasezeranira heza nzasezeranira hano I Remera mu Giporoso hano kwa Rutayisire yes rusengero rwiza kuriya ya naho ngaho nzasezeranira kubera Imana kandi twizeye ko bizagenda neza n'ubundi usanga abantu benshi bambaza bakambaza ati se abantu bazima ko bategura ubukwe bukabananira wowe ukomeza uko nguko urabona uzabushobora abantu benshi bamwe na bamwe bicaye bategereje kureba ko nzabushobora ariko ni ukuri kuzima sinye uzabukora Uwiteka azabukora kuko mwavuganye twaravuganye hari icyo umuryango wawe wakiriye ute kugiye kurongora ababyakiriye barabyakiriye ariko nabwo bagaragaza ko batazabuzamo ariko ndabyakira ariko mfite Yesu uzabutaha ari kumwe n'abamarayika bose baba mu ijuru n'Imana ntabwo izasigara Imana ishimwe ya ntabwo ari ikintu cyoroshye ntabwo byoroshye ariko Yesu ni umugabo usanga ukora iki kugira ngo ubeho mu buzima busanzwe nge nta kazi mfite gusa iyo ngiza ko mbona kaba kansaba amaboko ubushobora kundeba ukibaza icyo nakora bikagucanga ari nacyo abantu benshi bibaza ariko iyo nagiza ko mbona kugakora ndagakora iyo mbonye nkashoboye iyo ntagashoboye singakora nkatungwa nayo tumaze isaha yose ako kaboko gafasha aho hantu ku ntebe gafasha ntabwo uruha kuruha ndaruha kakanandya mu rutugu ariko nkihangana none se cyo kutakamanuye ngo gafate gukagura mbo ntabwo bipfa kunyorohera bite ari nge nkamanura gutya nanagafatisha hano bigakunda ariko hari nge mba numva bidakunda rwose haye ni nge no kugira naho ngafatisha byanga nkakarekera mu kirere gutya kakaguma ko nguko yes ndakushimiye kandi nshimiye Imana yatumye tumenyana ndetse nshimiye n'umuntu wese wafashe umwanya w'akagurikirana iki kiganiro ariko hari abandi bantu bari guca mu buzima nk'ubwawe yego hari abantu barwariye mu bitaro batagira kirwazi imiryango yataye hari abana bari kuzerera kubera ko babuze aho kuba n'ubuhe butumwa cyangwa se gukizwa byakumara iki muri ibyo bihe byose waciyemo gukizwa ikintu cya mbere byamariye byatumye mbabarira umuntu wese wagize uruhare mu kumugara kwanjye byatumye mubabarira atiriwe ansaba imbabazi icya kabiri byanteye kwiyakira numva ko ubaye uhari cyangwa udahari ubuzima Imana yangeneye nshobora kububamo icya kabiri muntu w'umurokore unteze amatwi unkurikiye nimba warahuye n'ibikomere ihangane ahari kurira kwararira umuntu bwacya mu gitondo impundu zikavuga hanyuma wihutire kubabarira uwakugiriye n'abatiriwe gusaba imbabazi kuko nutegereza akazaza kugusaba imbabazi wowe yakomerekeje umutima wawe ukomeza kubyimba urindiriye kazagusaba imbabazi muhi imbabazi ataraza kuzigusaba kuko aribyo bizaruhura umutima wawe ndetse bikaguha kwegera Imana ku kigero kidasanzwe
Kamemu iyo nza kwishyiramo ko nahuye n'ibyo byose nkicara mu buzima bwo kwigunga nkavuga ngo ibi byose byambayeho na urumva nari kuba mu buzima bwihebye nta nubwo nari kumara kabiri ariko gukizwa byatumye nemera ko byose bishoboka mpita mbabarira abantu bose na ndetse mu muryango wanjye harimo abantu benshi nagiye mpamagara no mu nama y'umuryango icyo gihe narabivuze nawega ntumva mbabwiza ukuri mutiriwe munsaba imbabazi nge narabababariye kuko nta mwanya mfite wo kwirirwa ntekereza ko mwangiriye nabi yego byarabaye ahubwo icyama nuko mwahinduka hanyuma rimwe na rimwe kwiyakira biratugora kuba ntarakoze ubukwe mu myaka yose ihise pamfire reka nkubwire numvaga nshaka kuzashaka umudamu kugira ngo mbe hafi kuko numvaga mfite ibikomere biteye ubwoba ariko nazajya kureba nakubura amaso nkabona namukobwa wanyemera pe nuwo mbajije izina akambwira ati mbwizukuru urabona wamarira iki koko reba ko kaguru kawe urebe nako kaboko turabana uzamarira iki yaba nta kazi afite akambwira ati nuweze ko nta kazi ngira nawe ko nta n'icyo washobora gukora urabona wakora iki ariko reka nkubwire nimba warahuye n'ibikomere bitandukanye n'ukuri mbere na mbere manza wigirira icyizere numara kwigirira icyizere wizere ko Imana ishoboye byose hanyuma numara kwizera ko Imana ishoboye byose kuko buriya ntago waba warihebye mu buzima wowe ubona ko uko ntacyo ushoboye ngo wumve ko hari icyo Imana izakumarira kuko Imana ica mu bantu ishobora guca mu biganza byawe ishobora guca ahantu hatandukanye Imana ni umubyeyi icyo nakangurira abadukurikiye cyangwa se bari mu mpande zitandukanye bari mu gihugu cy'u Rwanda mu bihugu by'abazungu ba diaspora nuko usabwa kwihangana kuko ijambo nkunda cyane rimba mu kanwa rituma nkomeza ubuzima bwanjye ni ijambo nkunda kuvuga nta nubwo nshaka kujya ku ruhimbi ngo nsoze ntarivuze ni ijambo rivuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iryo Data yasezeranyije abamwizera bakanamukunda by'ukuri Imana ishimwe cyane urakoze cyane muvandimwe dukurikije iki kiganiro kikumariye iki mugeni wa Kristo aho uri hose ku isi ibyo ducamo ni bimwe inzira ijya mu ijuru yo ni imwe ntabwo ari ebyiri yes ikibazo gitandukanye nuko umwe haca ku manywa ndakaca ninjoro umwe haca mu mvunda akaca ku zuba ni ibyo byonyine bidutandukanye ariko aho ducaho ni hamwe bishobora kuko nawe ufite ibikugerageza ese kuro ubona iyo utajya gukizwa wari kubaho mu buzima bwiza iyo ntajya gukizwa rero reka nkubwire nagiye gukizwa kuko nabonaga ariyo mahitamo asigaye kubera icyo ariyo mahitamo igihe nari mfite buno bumuga bugikarishye ku kigero gikomeye nahoraga ndi kuva amaraso nicyo kintu cyanteye gufata umwanzuro wo gukizwa ngo ndebe ko Imana yabihagarika navaga amaraso ateye ubwoba kuko nagendaga nsitara ino ryanjye ry'agahera ryari ryarasadutsemo kabiri uko ngenda nsitara amaraso anyanyagira ayo maraso yarambangamiraga uraho kugeza kuri izi saa iyo ntaza gukizwa mba ndi ahantu habi cyane Yesu yagize neza aduha agakiza turashimira Kristo wabambwe none se ayo maraso yavaga mu ino ryari ryarasadutsemo kabiri ry'agahera nasitaraga buri munsi kubera bwa bumuga wagize kubera bwa bumuga kuko ikirenge cyagendaga kireba gutya ubwo rero ko ngenda nkubita ino ry'agahera hasi rigenda ryongera rikomereka ariko ryahoraga riva amaraso ubundi nuhuwa ngo ntacyo ushinze Imana uyu munsi ntacyo nyishinja ni ukuri kw'Imana ntacyo nyishinja ubu ndumva nguwe neza none se kuro iyo hypoglycemia ni ukubera ko nta gasukari ugira bo ntabwo ari ukuvuga ngo agasukari ntekereza ko ibi byose mu kuri kuzima njyewe navuga ko nagize ihungabana niko nabyita birangora kenshi ntabwo ari ukuvuga ko nabuze isukari ahubwo urumva muri ibyo bikomere byose muri uko kwangirika ko mara nimba navuga ko ariho byaturutse imitsi iraziba ntabwo mbizi ntabwo ikibazo ari isukari yabuze ahubwo ni ikibazo cy'imiyoboro itwara isukari mu bwonko kuba yarazibye ubwayo mana yumva gusenga yes nikurengere
ibasha gukora cyane birutse ibyo tuyisaba ndagushimiye kandi ku mwanya wafashe ndabizi ko bitoroshye kwicara muri position imwe rwana nakaguru nakaboko ndagira ngo dusoze dusengera usengera abantu bari kugeragezwa nkawe kuko urabyumva kuruta undi muntu muzima utarabiciyemo hanyuma nanabonereho ubwo ndashaka guhita mbyandika neza kuri 17 z'ukwezi kwa 9 yego tuzakomeza kwibukiranye kugira ngo tutahubwa bokwe urakoze cyane yake reka dusenge mana mwizina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri imbaraga z'abera uri byiringiro by'abera waduhaye umugisha kugira ngo tuganire n'isi n'abayituye dusabye kugira ngo ibyo tuvugiye aha ngaha ibyo tuganiriye n'abaduteze amatwi bigere ku nkingi z'imitima ya benshi kandi bibomore ibikomere mu buryo butandukanye bagiye bakomerekamo imani bashyigikire mana mu izina rya Yesu Kristo mbatureho imbaraga z'ubuzima n'ubushobozi kandi utubashize ibyo tutabasha uduhe ubushobozi udushyigikire kugira ngo tujye tugubwa neza turi imbere yawe mwami imana ishobora byose se mwami wacu Yesu Kristo wowe udashaka ko umunyabyaha apfa ahubwo ushaka ko yihana akareka ibyaha bye yakoraga yarangizaga kuri bitunganye bihwanye n'amategeko agakiza ubugingo bwe ndakwinginga kugira ngo ugenderere buri umwe wese muhaze uburame n'ubushobozi kandi umuhe umugisha umuhe imbaraga umuhe gukomera umuhe kwaguka mu buryo bw'umwuka umuhe kwaguka mu buryo bw'umubiri umuhe kwaguka mu mpande zitandukanye buri wese ahabwe umugisha n'Imana mu byo akora mu izina rya Yesu Kristo nyemerera uganze kandi utegeke nyemerera wiyubahishe nk'Imana kandi ukomeze utunganye byose ukomeze werekana imbaraga zawe mu izina rya Data wa twese iry'umwana n'iry'umwuka wera amen mani ibahe umugisha Chiza chira tu te jereshe mishuru Chizi chargwa mona